Turabasuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Tugeze ku munsi wa 57 dusoma Bibiliya, tugeze mu gutegeka kwa kabiri igice cya 6 umurongo wa 16, turasoreza mu gice cya 9 umurongo wa 21. Mu gice cya 6 umurongo wa 16 haranditswe ngo: ntimukagerageze Uwiteka Imana yanyu nk'uko mwayigerageje i Masa. Mujye mugira umwete wo kwitondera ibyo Uwiteka Imana yanyu yabategetse n'ibyo yahamije, n'amategeko yayo yabategetse. Ujye ukora ibyo Uwiteka abona ko bitunganye kandi ari byiza, kugira ngo ubone ibyiza, ujye mu gihugu cyiza ugihindure, icyo Uwiteka yarahiriye ba sokuruza banyu ko izaguha. Namara kwirukana ababisha bawe bose imbere yawe uko yavuze, mu gihe kizaza umwana wawe nakubaza ati, ibihamya n'amategeko n'amateka Uwiteka Imana yacu yabategetse ni iby'iki? Uzasubize uwo mwana uti, twabaga muri Egiputa turi abaretwa ba Farawo. Uwiteka adukuza muri Egiputa amaboko menshi. Ngo kandi Uwiteka yerekana ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye biteye ibyago, abigirira Egiputa na Farawo n'inzu ye yose mu maso yacu. Adukurirayo kutujyana mu gihugu yarahiriye ba sogokuruza ko azaduha. Ngo kandi Uwiteka adutegeka kwitondera ayo mategeko yose no kubahira Uwiteka Imana yacu, kugira ngo tubone ibyiza iteka. Ikiza ubugingo bwacu urupfu uko biri n'uyu munsi. Nitwitondera ayo mategeko yose tukayumvira imbere y'Uwiteka Imana yacu uko yadutegetse, bizatubera gukiranuka. Bategetswe kwitandukanya n'ayandi mahanga. Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu ugiye guhindura, ikirukana amahanga menshi imbere yawe, Abaheti n'Abagirugashi n'Abamori n'Abanyakanani n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayepusi, amahanga 7 akuruta ubwinshi akurusha amaboko. Kandi Uwiteka Imana yawe nimara kuyakugabiza ukabatsinda, uzabarimbure rwose. Ntuzagire isezerano usezerana nabo, ntuzababarire. Kandi ntuzashingirane nabo ngo umukobwa wawe umushingire umuhungu wabo, n'umukobwa wabo ngo umusabire umuhungu wawe, kuko bahindura umuhungu wawe ntayoborwe nanjye, ahubwo agakorera izindi mana. Ibyo bigatuma wikongereza uburakari bw'Uwiteka akakurimbura vuba. Ahubwo uko azaba ariko mubagenza. Muzasenye ibicaniro byabo, muhombagure inkingi z'amabuye bubatse, muteme mutsinde ibishushanyo babaje bya Ashera, mutwike ibishushanyo babaje bindi. Ngo kuko uri ubwoko bwerejwe Uwiteka Imana yawe, kandi Uwiteka Imana yawe ikagutoraniriza mu mahanga yose yo mu isi kuba ubwoko yironkeye. Icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya, si uko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi, ndetse mwari bake hanyuma y'ayandi yose, ahubwo ni uko Uwiteka abakunda, agashaka gusohoza indahiro yarahiye ba sogokuruza banyu. Nicyo cyatumye Uwiteka abakuzayo amaboko menshi, akabacungura mu nzu y'uburetwa, mu butware bwa Farawo umwami wa Egiputa. Nuko none menya yuko Uwiteka Imana yawe ari yo Mana, ni Imana yo kwizerwa, ikomeza gusohoreza isezerano no kurigirira ibambe abayikunda bakitondera amategeko yayo, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000. Ikitura vuba abayanga ubwabo ngo ibarimbure. Ntirazika mu byo igirira uyanga, imwitura vuba ubwe. Nuko ujye witondera ibyategetswe n'amategeko n'amateka ngutegeka uyu munsi, ubyumvire. Niwumvira ayo mategeko ukayitondera ugakora ibyo agutegeka, bizatuma Uwiteka Imana yawe ikomeza kugusohoreza isezerano no kukugirira ibambe yarahiriye ba sogokuruza banyu ko izakugirira. Izagukunda, iguhe umugisha, ikugwize. Kandi imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo mu butaka bwawe, n'imyaka y'impeke yawe na vino yawe n'amavuta ya elayo yawe
no kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe izabihera umugisha mu gihugu yarahiriye ba sogokuruza banyu ko izaguha. Uzagire umugisha uruta uw'ayandi mahanga yose, ntihazaba ingumba y'umugabo cyangwa y'umugore muri mwe, cyangwa mu matungo yanyu. Uwiteka azagukuraho indwara zose, ntazaguteza n'imwe muri za ndwara mbi z'Abanyegiputa uzi, ahubwo azaziteza abakwanga bose. Uzarimbura amahanga yose Uwiteka Imana yawe izakugabiza. Ntuzababarire kandi ntuzakorere imana zabo, kuko icyo cyakubera umutego. Ahari wakwibwira uti, ayo mahanga anduta ubwinshi, nabasha nte kuyanyaga igihugu cyayo? Ntuzayatinye, uzibuke neza ibyo Uwiteka Imana yawe yagiriye Farawo na Egiputa hose. Ibigerageresho bikomeye amaso yawe yiboneye, n'ibimenyetso n'ibitangaza n'amaboko menshi n'ukuboko kurambutse Uwiteka Imana yawe yagukujeyo. Uko niko Uwiteka Imana yawe izagenza amahanga yose utinye. Kandi Uwiteka Imana yawe izaboherezamo amavubi agezaho abasigaye bakwihishe bazarimbukira. Ntuzabakukire umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri hagati muri mwe, ari Imana ikomeye iteye ubwoba. Uwiteka Imana yawe izirukana imbere yawe ayo mahanga, ni ruto ni ruto. Ntiwayarimbura vuba cyane, inyamaswa zo mu ishyamba zikagutera. Ariko Uwiteka Imana yawe izabakugabiza, ibaneshe rwose igeze aho barimbukira. Kandi izakugabiza abami babo, nawe ubarimbure. Izina ryayo ryibagirane munsi y'ijuru. Ntihazagira umuntu ubasha kuguhagarara imbere kugeza aho uzamarira kubarimbura. Ibishushanyo bibajwe by'imana zabo uzabitwike. Ntuzifuze ifeza cyangwa izahabu zabiyagirijweho, ntuzazijyane we guterwa nazo, kuko ari ikizira Uwiteka Imana yanyu yanga urunuka. Ntuzajyane ikizira mu nzu yawe, utagibwaho n'umuvumo nkacyo, ahubwo uzacyange urunuka, uzakigire umurizo, kuko ari ikintu kiriho umuvumo. Mose abihanangiriza. Amategeko yose mbategeka uyu munsi, mujye muyitondera muyumvire, kugira ngo mubeho, mugwire, mujye mu gihugu Uwiteka yarahiriye ba sogokuruza banyu ko azabaha, mugihindure. Kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, imenye ibyo mu mutima wawe, yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera. Nuko yagucishije bugufi, ikundira ko wicwa n'inzara, ikugaburira manu wari utazi, na ba sogokuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ari yamutunga. Imyenda yawe ntiyagusaziragaho, kandi ikirenge cyawe nticyabyimbaga muri iyo myaka uko ari 40. Emeza umutima wawe yuko Uwiteka Imana yawe iguhanisha ibihano nk'uko umuntu ahana umwana we. Ujye witondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe, ugende mu nzira ikuyoboye uyubahe. Kuko Uwiteka Imana yawe ikujyana mu gihugu cyiza, kirimo imigezi n'amasoko n'ibidendezi birebire, bitembera bidudubiriza mu bikombe no ku misozi. Ni igihugu cy'ingano na sayiri n'imizabibu n'imitini n'amakomamanga, ni igihugu cy'imyelayo n'ubuki. Ni igihugu uzariramo ibyo kurya ntibibure, ntuzagire icyo ugikeneramo. Ni igihugu cy'amabuye y'ibyuma n'icy'imisozi wacukuramo imiringa. Uzarya uhage, uzashimira Uwiteka Imana yawe igihugu cyiza yaguhaye. Wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe, ngo utitondera ibyo yategetse n'amategeko yayo ngutegeka uyu munsi. Numara kurya ugahaga,
ukamara kubaka amazu meza ukayabamo, inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikaba bigwiriye. Uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa, ikakuyobora inzira ica muri bwa butayu bunini buteye ubwoba, burimo inzoka z'ubusagwe butwika na sikoropiyo, n'ubutaka bugwengeye butarimo amazi, ikagukurira amazi mu gitare kirushaho gukomera, ikakugaburira manu mu butayu iyo ba sogokuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze ibone uko izakugirira neza ku iherezo ryawe. Uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byampesheje ubutunzi, ahubwo uzibuke Uwiteka Imana yawe, kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi, kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranije indahiro na ba sogokuruza banyu, nk'uko irikomeza muri iki gihe. Niwibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukirira izindi mana ukazikorera, ukikubita hasi imbere yazo, uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka. Nk'amahanga Uwiteka arimbura imbere yanyu, niko muzarimbuka, kuko muzaba mutumviye Uwiteka Imana yanyu. Umva wa bwoko bw'Abisirayeli we, muri iki gihe ugiye kwambuka Yorodani ukajya mu gihugu, ugahindura amahanga akurusha gukomera n'amaboko, n'imidugudu minini igoteshejwe inkike z'amabuye zigera mu ijuru. Ni ubwoko bukomeye bw'abantu barebare, ari bo Banaki, uzi ukumva babavuga bati, ninde wahagarara Abanaki imbere? Nuko muri iki gihe menya yuko Uwiteka Imana yawe ubwayo izambuka ikugiye imbere ari umuriro ukongora, ikabarimbura, ikabatsinda imbere yawe. Nawe uzabirukane ubarimbure vuba uko Uwiteka Imana yawe yagutegetse. Uwiteka Imana yawe nimara kubirukana imbere yawe, ntuzibwire uti gukiranuka kwanjye niko guteye Uwiteka kunzana muri iki gihugu kugihindura, kuko gukiranirwa kwayo mahanga ariko gutumye Uwiteka ayirukana imbere yawe. Gukiranuka kwawe cyangwa gutungana k'umutima wawe sibyo bitumye ujyanwa mu gihugu cyayo no kugihindura, ahubwo gukiranirwa kwayo mahanga niko gutumye Uwiteka Imana yawe iyirukana imbere yawe, kandi no kugira ngo ikomeze ijambo Uwiteka yarahiye ba sogokuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo. Nuko menya yuko gukiranuka kwawe atari ko gutumye Uwiteka Imana yawe iguha iki gihugu cyiza ngo ugihindure, kuko uri ubwoko butagonda ijosi. Ujye wibuka, ntukibagirwe uko warakazaga Uwiteka Imana yawe uri mu butayu, uhereye igihe mwaviriye mu gihugu cya Egiputa ukageza aho mwaziye aha mugomera Uwiteka. No kuri Horebu mwarakaje Uwiteka, arabarakarira, ashaka kubarimbura. Nazamuwe uwo musozi no guhabwa bya bisate by'amabuye, ibisate biriho isezerano Uwiteka yasezeranye namwe. Mara kuri uwo musozi iminsi 40 n'amajoro 40, ntarya umutsima ntanywa n'amazi. Uwiteka ampa ibyo bisate bibiri by'amabuye byandikishijweho urutoki rw'Imana, byanditsweho amagambo yose Uwiteka yababwiriye kuri wa musozi ari hagati mu muriro, kuri wa munsi w'iteraniro. Iyo minsi uko ari 40 n'amajoro 40 bishize, Uwiteka ampa ibyo bisate by'amabuye, ibisate biriho iryo sezerano. Uwiteka arambwira ati, haguruka uve hano, umanuke vuba, kuko ubwoko bwawe wakuye muri Egiputa bwiyononnye. Bateshutse vuba inzira nabategetse, biremera igishushanyo kiyagijwe. Kandi Uwiteka arambwira ati, ubwo bwoko ndabubonye, dore ni ubwoko butagonda ijosi. Nyihorera mbarimbure, nsembe izina ryabo ndikure munsi y'ijuru,
nawe nzakugira ubwoko bubarusha amaboko, bubaruta ubwinshi. Nuko ndahindukirira, manuka uwo musozi wakaga umuriro, bya bisate biriho isezerano byombi mbifashe mu maboko. Ndareba mbona mumaze gucumura ku Uwiteka Imana yanyu, kuko mwari mwiremeye igishushanyo cy'ikimasa kiyagijwe. Mwari mumaze guteshuka vuba inzira Uwiteka yabategetse. Mfata bya bisate byombi ndabijugunya ngo bimve mu maboko, bimenera mu maso yanyu. Nikubita hasi imbere y'Uwiteka nk'ubwa mbere, mara iminsi 40 n'amajoro 40, narya umutsima nanywa n'amazi. Bitewe n'icyo cyaha gikomeye mwacumuye cyo gukora icyo Uwiteka yabonye ko ari kibi, mukamurakaza. Ngo kuko natinyaga uburakari n'umujinya ugurumana Uwiteka yabarakariye, bigatuma ashaka kubarimbura. Maze Uwiteka anyumvira muri icyo gihe nacyo. Ngo kandi Uwiteka arakarira Aroni cyane, ashaka kumurimbura. Muri uwo mwanya ndamusabira nawe. Ngo kandi nenda ikimasa mwaremeshejwe na cya cyaha cyanyu, ndagitwika, ndagisekura, ndagisya, ndakinoza gihinduka ifu. Minjira ifu yacyo mu kagezi kamanuka kuri wa musozi. Ahantu ho dusoreje uyu munsi, Uwiteka abagirire neza, tuzasubire ku munsi w'ejo.